basenye abantu ku gasozi ka Rusororo. Abaturage bari batuye ku gasozi ka Rusororo bajya kuhubaka ingoro FPL bazaho bagiye. Abari baturiye ku cyanya kiriya cy'inganda imasoro hari haturiwe cyane. Abaturage basenye waho bakimurwaho bazaho bajya bagiye. Abasenyewe kumuhima basenyewe kumuhima ariya kumuhima mu kiyovu cy'abakene bazaho bagiye nahandi nahandi babizi bate ejo barangiza bakabwira perezida Rudango hanze y'igihugu hari abanzi babarwanya ngo hanze y'igihugu cy'u Rwanda ngo hari abanyarwanda ngo impunzi ko hatari intambara mu Rwanda izo mpunzi zivuka gute tugiye toro za Nyakivara nitwasanga impunzi z'abanyarwanda zari muri iyi leta zihungirayo kandi mu Rwanda nta ntambara ihari kandi atari nabo muri 94 ntibuzuyeyo babahunga iki iyo komukasiyo niba ari ko ari ribu ku rwego rw'igihugu bamuhamagaje reka nze nyibwe hanyuma se ibyo kuri 38 z'ukwa 12 avuga ngo yarashimuswe ngo n'abantu ngo bari bari mu modoka ngo ya leta ngabona n'ikarita yabo ari ya ribu noneho ngo baragundagurana mu modoka imodoka iza guta kontrole hanyuma ngabona asohokamo ngo bashaka kumwambika amapingu aragenda iyo kese murayo we nikabyita niza koresha yego ngumwe ko fukatisha ndumva nta naho yatanze ikirego bona za gucinda muri bagenzi bafite bahara aho yatanze ikirego ariko ndumva ko kubutaya kandi ngo umuntu yashimutswe ikintu cya mbere yakora ni ukuta ari ibintu neza bifite ububasha kugira ngo bikore iperereza kuko ari ishimwe cya mbere ni uko bidashimuka yego icya kabiri ni uko amagambo avuga nta komite yayivugaho reka nze nkoherereza iyo komvokasiyo ayivugaho nyine ko kuko irasinye iriho kashe y'umurenge wa Nyarugunga hanyuma akavuga ngo aho bikorewe niho ngo harimo itariki yagombaga ku reka nze nyikoherereza muri ribu bashaka kunyitsa hanyuma batangire kwizihiza umunsi ngo tubuze intwari y'igihugu kambabwize ukuri nkazaramuka ngize n'icyomba hano muri Repubulika y'u Rwanda nkarwara n'igicurane cyonyine kibitera uzihandagaza kubera agatoki kabo kamenyere gukomba gahora gahini bakazashaka karaso kanjye kumeneka kuri aka gasozi k'iki gihugu birebe usibye no kwireba bazimenye n'abana babo n'ababakomokaho kuko irage bazasigarana mu masekonda make cyane iminota mike cyane n'isaha inkuru ikimara kugera imisozi nibwo bahita bamenya abaruda ni bantu ki abanyarwanda ni bantu ki inshuti z'abanyarwanda ni bantu ki isi ni bantu ki isi ni iki nibwo bayibona kuko abantu bakinisha umuntu ni mugari nimba ndi imbere inyuma bariyo n'imbere yanjye bariyo ni ruhande buryo bariyo ni bumoso umuntu ni mugari rero mbaye mbaburi batazanadukinisha n'ikindi gihe bazabanze batekereza inshuro na banshimusa inshuro eshanu mfungirwa muri serikeye amaboko n'amaguru no mu rukenyerero bakanshira muri serikeye nkaba nararokotse ubwo bugizi bwa nabe iryo rorerwa rirenze imyumvire ya kiremwa muntu ubwo bugome ubuhanya kabuhariwe ubugizi bwa nabi kaminuza yo baza kuba aribo bashizwemo n'iminota 5 barapfuye iyakaremye niyikamena mbanze mbaburire ndi perezida wa Ruda
nkaba n'umunyamategeko wa Ruda, nkaba na fondateri wa Ruda, perezida nyaperezida. Ntabwo nahagurutse gutaka kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igenga, njegajega. Be babizi ko ndi umusaza w'imyaka 250 mu bwongo, ndabareba nkabitegereza, ahubwo nkasanga bafite ikibazo. Ndi mwarimu mpuzamahanga w'akataraboneka, muganga uvura zigakira, nzabavura, nzabitaho. Kubw'iyo mpamvu rero, urumva ni muri urwo rwego tushaka gusigasira amahoro ku isi. Ntabwo tuzajya tukora ibintu bizana amahoro, abandi bo bigira impungabanya z'amahoro n'umutekano. Niyo mpamvu bitazatinda, nzabereka mu myaka iri imbere amavidiyo y'abantu bose bagiye bagira nabi n'abagiye bagirirwa nabi. Ibikorwa byose nakorewe bazabibona amavidiyo yabyo, nibwo bazamenya ko umuntu ari mugari ku isi. Naho bitonde bashyira agapira hasi, ngenze ninzire muri perezidanse, ntunganye igihugu, nkibashire ku murongo. Ni imyaka 5 tuhanahana, mbashigirira rye ryiza, nzisazire neza, nabo bazisazire neza, n'abana babo bazagira amahoro, baronke n'amahoro, bazarambe nk'umusoro w'u Rwanda. Naho icyifuzo cyabo cyo kumva ko hazaramba bamwe bamwe ntibarambe, babyibagirwe amerwe, basubize mu isaho. Twese turabo kuramuka, turabo kuramba, tuzarambe tunarambane maze. Yeah, ngira ngo ubigarutseho byose uko byagenze, ariko ahangaho umuntu yakibaza se abagushimuse, uvuga abagushimuse kuki atabara abantu ku giti cyabo? Birumvikana baba ari abantu ku giti cyabo, baba n'ubundi ari abakozi ba Ribu, kuko ntaho bakuriye inyandiko ya Ribu. Icyo ni kimwe. Ribu niyigira kode iprinting uru rupapuro yonyine. Nimba tarabakoramo nona bagira plani A na plani B, bakorera Riba akaguru kamwe kari muri Riba kandi kari bikorera ku giti cyabo, bamara Abanyarwanda. Imirambo twumva hirya no hino mu gihugu, ababishwe babishwe n'abantu nkabo. Ni muri urwo rwego Jacques Rode Karasira azakurikiranwa. Jacques Rode Karasira ni wasinyiye idosiye, azakurikiranwa. Yaba yaranyandikiye ate nimba tari mu itsinda ry'abari banshimuta ku munsi w'umuganda? Bivuze ko se baba baranditse inyandiko nyuma y'uko ubashije kubigoboto? Birumvikana, urumva bayizanye kuri 30 z'ukwa 12 2019. Nuno munsi nibwo mpuye n'umugabo wayingejejeho, mbimutekereze, aravuga ngo nawe yabonye abagabo bayimuzanira ngo ntiyamenye abari bo. Ndamubwira se wowe ushinzwe kuzana inyandiko, utaza abaguhaye inyandiko ugatanga abaturage mu midugudu ushinzwe kuyobora, ubwo ntimwamarishije Abanyarwanda. Ahubwo se iyo bamutwaye n'iyo nyandiko, mujya mukora follow up, mugakurikira mukareba umuturage batwaye, cyangwa muherekeza uwo muturage mukareba aho bamujyanye, ku buryo yazagira ikibazo mwazajya kuzana amakuru mukageza ku muryango we no mu mudugudu aherereyemo. N'amateka yakandikwa aribura, mubonanye ubujiji bwinshi. Nuko inyandiko ngo bayizanye ku itariki zingahe? Bayizanye kuri 30 z'ukwa 12 2019. Aho ni 28. Ariko none gitangaza ikindi gihanga n'abafatanye, reba bikorewe hari kujya Ribu headquarters Kimihurura bakayishyira aha aho byakorewe, wenda Kigali. Reba niho basize itariki tariki banshimutiyeho 28 z'ukwa 12 2019. Urumva bari bafite igihunga. Inyandiko yose neza. Sohere ku ya mbere. Kamanze wenda nsobanura ibi. Kuwa aho bari gushira itariki, urabona ko ntacyo basizeho. Basizeho umwanya. Ibi bigaragaza ko babikoranye igihunga. Ibi ni ukuvuga bajya kubikora nta mutima consciousness, mutima nama yabo utari normali. Haba harimo ruswa, cyene wabo munyangire, munkururire, umunsi mutire. Birumvikana aho nketse Musoni ko ari ku rutonde w'iyi dosiye, bishobora kuba bifitanye isano, kuko DPC w'akarere yarambwiye ngo azazana amapinga ntereho hatarashira icyumweru, bino bintu biba birabaye.
bamfungira hani nze yarabikubwiye se yarabivuze first lady yarahari n'abaturage bari bahari oh hari abantu babihamya ko bari nibyo yarabivuze eh yarabimubwiye nyine kuko yabo bakoreshaga urupapuro rwavuye ku mucamanza wo mu rukiko urashaka ko babimusomera ngo abari byo byemezwa kandi twara byari none uyu akababwira ati urwo rupapuro ruracyari munsi ruri mu ibi byo twajuririye ati runo rupapuro rwateshejwe agaciro kuko ngiye mfite ibipapuro by'umuvunyi narajuriye kandi hanyuma barangije kandi kugiye umuvunyi yatumye musoni ibipapuro byabunzi b'umurenge abunzi b'umurenge bese amaze kubimutuma yaramubwiye ati ibipapuro nge ntabwo mbyemera kuko byateshejwe agaciro byarajuririwe mu rukiko rw'inyamirambo bijurirwa ku muvunyi abayobozi bo hejuru n'inzego zose zo hejuru batumye aribyo dupfa na musoni ibipapuro by'abunzi b'umurenge yajuririshije kuri uyu mucamanza kugira ngo iki kintu mwumve ko nta gaciro gifite iki gipapuro ngiye nyifata nk'igipapuro n'igitekinikano ati none warangije umucamanza yandikira umuvunyi koko ko nta bipapuro by'abunzi b'umurenge musoni yaje gujujisha mu rukiko ati none se icyo gipapuro kuki muvuga ko gifite ishingiro umucamanza we yiyemerera ko nta bipapuro musoni yamuhaye ajurira kugira ngo urubanza rube urubanza rufata inomero none se rwafashe inomero gute rwabaye urubanza gute kugira ngo umucamanza bice ibipapuro nta gaciro bifite inzego zo hejuru zirimo ziratuma musoni ibipapuro yajuririshije muri urukiko ati nabibura babishyikirize polisi y'inyarugunga polisi ibishyikirize ubushinjacyaha bikurikizwa amategeko musoni nawe urumva ko bamubazaga icyo kintu yakoresheje kuko urumva ko yatekinitse n'umucamanza w'igihugu urumva ko yakufatanywe amakosa akomeye cyane musoni niwe wakagombye guhanwa ariko kubera yuko nyine ikinda kuzi yababwiye ni cyene wabo nibiki bariye ntibabyumve bakambwa ngo yanga ibyavuye ngo mu rukiko ngo nibyo twemeza uyu rera atangiye kuvuga ati ntago mbyemera nibiki icyo gipapuro ati reka tujye gusomere police ati ntago ibi byo nabibayemo kera ndabizi nta ibyanditswemo byateshejwe agaciro kandi barafi ngo nge nzaza n'amapingu ngo nkubiteho we ni ingaruka nzagukubita amapingu kunsetsekesha aramubwira ati ntago ngiye wayankubita buri perezida nyaperezida wowe ushinzwe gukubita amapingu perezida ati wowe ushinzwe kureba umutekano ahubwo wa perezida wa ruda ntago ushinzwe kuwuhungabanya we nta burenganzira bwo ngo nkubite amapingu ngiye waho wandenganuye ngiye ndakwereka ibimenyetso mfite n'ibimenyetso bigaragaza ko musoni atanga ruswa aho kugira ngo bumve ibya barafinda bakumva ukomeye nyine tugaruka kuri iyo nyandiko byaba ari ikibazo koko gikomeye ibaye ari inyandiko yakozwe n'umuntu wabyigiye kandi ubifitiye ububasha wahawe akazi na leta ikabikozwe nabi n'aya makosa wabibonyemo murakoze cyane amakosa nabibonyemo muri iyi dosiye ya Repubulika y'u Rwanda RIB form 19 birumvikana urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ihamagara nomero 01 ubwo urumva ni ubwa mbere bari bampamagaye bwana Barafinda Sekikubo Fred utuye mu ntara City of Kigali kandi urabizi nimba dosiye iri mu rurimi runaka n'ubundi bagomba kwandika mu rurimi runaka iyi City of Kigali hano yaje gukora iki bari kwandika umujyi wa Kigali iki nacyo ni na ikindi kidasobanu akarere ka Kicukiro umurenge wa Nyarugunga akagari ka Kamashashi umudugudu wa Kindege ufite nomero iyi ngiyi dushingiye ku ngingo za gatatu n'iya kane z'itegeko nomero 12 agakoni kaberamye 2017 ryo kuwa 7 z'ukwa kane 2017 itegeko nomero 0
kabiri karindwi agakoni kaberamye 2019 ryo kuwa 19 z'ukwa 9 2019 ibi byose rero nubibona ko ari ukwa 9 2019 tubikurikiye mu mategeko dusanga ibi bintu bitabaho nanone ikindi babitondera ibi bintu itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza nshinja byaha utumiwe ku itariki ya 30 z'ukwa mbere 2020 ntabwo turahagera ntiturahagera kuri 30 z'ukwa mbere 2020 sambiri mu gitondo aho dukorera RIB headquarters Kimihurura tugusabye kuzitwaza ndabona bifatanye ndabona nange byose birafatanye gusabye kuza witwaje uru rupapuro hamwe n'indangamuntu yawe hamwe n'iranga indangamuntu yawe mu mubiro bya Jean Claude Karasira bityo rero nkurikize bikorewe kuri 20 tariki 28 z'ukwa 12 2019 aho kuvuga ngo bikorewe runaka bikorewe Kigali cyabikorewe Kimihurura cyangwa bahanditse itariki iri ni ikosa rikomeye cyane mu makosa wambazaga ibintu bisa bidasanzwe muri ibaruwa kuwa nta kintu buzuzemo kandi hano niho huzuzwa amatariki nk'umuntu uba mu buyobozi ibi ni ibintu agomba kuba asanzwe amenyereye gukora hano akamenya ko ajya amatariki byaba ari ukujisha kugira ngo utamenye abaguhamagaye abari bo ibyo byose nabyo nabibona nk'irido bakinga abaturage bakabatekinika wakwita banirangamuntu irangamuntu ikaburirwa irengero nawe ukaburirwa irengero abantu nuko babuze mu gihugu barashize ahubwo igihanga gikomeye none ashiraho umushinja cyaha ntiyashiraho amazina ye kandi uzitegereza dosiye zose mapuro za leta zitangiye na Repubulika y'u Rwanda hano zitangiza umwanya ashinzwe umugenzacyaha agashiraho amazina ye yarangiza biragaragara ko niba ikashari ya ni ya Nyarugunga iyi ni ukuvuga ni ya Nyarugunga kandi nge natumiwe na headquarters Kimihurura ni ukuvuga nta kuntu bateraho bakwandikaho headquarters Kimihurura ko ariho nzita bagateraho kashe y'umurenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro kandi Kimihurura iri mu karere ka Gasabo uturere tubiri kamwe gatiza kandi kashe bibaho ntibibaho buri karere kagira kashe yako bityo rero kubera iyi dosiye bigaragara ko nzitaba RIB headquarters Kimihurura bari guteraho iya karere ka Gasabo kuko Kimihurura iri mu karere ka Gasabo kandi niho nashimuterwaga hanyuma noneho ninde wazanye inyandiko iyi nyandiko yazanywe n'ushinzwe umutekano hano mu kare ka Kicukiro mu murenge wa Nyarugunga kagari ka Kamashashi mudugudu wa Kindege urumva mudugudu wa Kindege niwe n'uyu munsi ndamusanze ndamubimubaza urumva atangira kwigurutsa uno munsi ni ku itariki 21 z'ukwa mbere ni nayo tariki navukiyeho urumva mukoze umutahuko kandi mukoze umuti bashimuta umugabo wanje ku itariki 28 nawe yaje hano ariko ntazi kuyu bamushimuse uwo mugabo yaje hano kureba inyubako ya Musa urumva first lady yaranamubonye yaje ari kumwe n'undi mugabo nanjye abana barabimbwira ndagenda ndabimusobanurira ariko natangajwe n'uko yaje ambwira ko bari bamushimuse ese ubwo urumva uwo mugabo we bitebye aha uba wumva atari ubufatanya cyaha nanone aho nanone harimo ikibazo nimba baraje hano kureba aho Musoni ya bamfungiye inzira na ba DPC bavuze kuntera amapingo ubwo urumva amaze kuva aho ngaho kuri tere mu kanya gato nanje ndi ku muganda bakabaranshimuse ubwo urumva bidafitanye isano mukanya hashize iminsi ibiri akazaniye dosiye kuri 30 z'ukwa mbere
kuri 30 z'ukwa 12 2019 akaba hasize iminsi bira akaba ari bwanzanire iyi dossier ngo ayihawe na RIB mubazize ngo ayiguhereye ngo bamuhamagaye bamubwiraho bayimuhera iyo nimero iriho ni yawe No, ikende ku nomero ya telefone yashizeho nomero yanjye ya telefone aho gushiraho nomero zabo za telefone kugira ningira ikibazo nzabahamagare menye ribu headquarters kimihorere korera he kuko bose abaturage siko bamenya aho ribu headquarters kimihorera hikorera ikende nka candidat president wa Republika y'u Rwanda 2017 nshobora guhura n'ibintinza mu nzira urundi rugamba nkaba nabahamagara nkababwira inzitizi mpuye nayo ikende nkaba nakoresha iyo nomero noneho ikende nagira ibibazo bindi by'umugereka nabyo nkaba nabahamagara wenda byambera inzitizi ibyo ntibashizeho inomero yabo ya telefone muri make bahishikomeza guhisha inomero zabo za telefone ibyihe bubundi bikora gutya abantu bari mu buryo bwo administrative ntabwo bikora gutya administration ntabwo ari gutya ikora nyobozi ibi biko inyandiko ubundi itangwa n'ibyihebe kugira ngo tamenye adresse yabyo aho bikorera kuko ntabwo byuje kuko ngo akarere ariko nabo bagomba gushira inomero yabo ya telefone kuko igiye tugezemo yaba inyandiko ya ribu igomba kugira nomero ya telefone iki si igipapuro uvuga ngo ni ikimanuka ni igipapuro cya leta kigomba kubaho nomero ya telefone adresse yuzuye ni ukuvuga leta yaba yarashizeho umutwe w'ibyihebe bushimuta abaturage uko byiboneye abitinya gushiraho inomero zabyo za telefone na adresi biranga ibi rero nkatwe abaruda nkanjye cyane cyane perezida nyaperezida barafinda sekipofure nicyo cyanzanye kugira ngo mbafindurire abagabo abanyarwanda bavuge barafinda yarabadufinduriye mu kinyejana cya 2021 kinyagihumbi cya kabiri reka tusa nk'abagana ku musozo tugaruke ku isenywa umudamu wawe yagarutseho ryabaye kandi ngira ngo meteo ni ikigo cy'igihugu gishinzwe iteganyagishya cyari cyagaragaje ko hari ngamakuru yari yagaragaye yuko hari zaba imvura hazishobora kugwa imvura nyinshi ikaba yakwangiza abantu bigaragara ko Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yafashe umwanzuro wo gukura bari mu bishanga kugira ngo bimurirwe ahandi hantu bave mu manegeka iyo ntuzi iyo mivita batembana ibyo ndi kugwa n'ibisobanuro byagiye bitangwa kubera n'abategetsi kubera ko wenda ufite ubundi buryo byumvamo cyangwa unabitekerezamo wenda ufite n'andi makuru atandukanye nagira ngo bigarukeho ariko impamvu nyamukuru yari iyo ngiyo kubera iki wowe ubibonamo nk'ikibazo murakoze cyane birumvikana iyi niyo televiziyo nya televiziyo yigerera kuri tele kabaza abagenerwa bikorwa ibyo bifuza bakaba bakorera ibyo atari by'abategetsi kuza gukorera abagenerwa bikorwa ibyo batabasabye batana batumye bitana babera bitana bakemurira ibibazo ahubwo byabatera ibibazo byabatera akarengane k'ibihekane bariya basenyewe hose muri Repubulika y'u Rwanda ntabwo imvura ari ubwa mbere iguye mu Rwanda yaragwaga kuva kare kose bakeza bakihaza bakanasaguriza n'amasoko y'imbere mu gihugu nayo mu mahanga ikindi si ubwa mbere ibiza biba hari icyo bita ibiza kamere n'ibiza nano aho harimo ibintu bibiri byombi iyo byikubise ku munyarwanda babyita ibiza by'ibihekane ku munyarwanda ubwo akabakorewe akarengane k'ibihekane ni muri urwo rwego rero nkanjye umunyapolitike w'amahoro wakatangaza wakataraboneka barafinda Sekipo Fred umunyapolitike mwiza w'icyitegererezo ureba kure musaza w'imyaka 250 mu bwongo ntabwo ari kuri yanjye nayobora abanyarwanda ndabarahiye ahubwo bakoze ikosa rikomeye cyane nta minisiteri y'ibiza yari ihari nta shami ry'ibiza
byari isanzwe muri Repubulika y'u Rwanda yari impanuka se yari ibaye kugira ngo bajye kubimura huti huti kuriya bakabasenyera nabo bakaza batiza ibiza kamere umurindi uhereye ku murindi bakabasenyera ukajya kiruhura bakabasenyera bakakomeza mu turere twose twa Repubulika bakabasenyera ayo mazu ntiyinjizaga imisoro y'igihugu bari bateguye ikizazi bicyo cyuho iyo misoro yavagamo yamariraga igihugu icyo amazu yabo ntiyarafite ibyangombwa kubundi basenyaga bavuga ngo ibyo basenya ntibiba byuzuza ibyangombwa amazu ntiyarafite ibyangombwa ahubwo bari kubabwira bakajya kushinganisha amazu yabo mu bigo by'ubwishingizi ibiza byaya senya ubwishingizi bukishura siko kamaro ko kujya kwiga abo barize koko icyemezo bafashe kiragayitse umunyarwanda wese uzi gusoma no kwandika agisuzume neza agisuzumanisha ubushishozi n'ababikoze babishuzumanisha ubushishozi kandi bibuke hejuru ya akamuntu n'akamuntu niko itegeko nshinga ribisobanura nibo bishiriyeho n'imikono umuntu afite uburenganzira ku buzima bwe agira uburenganzira ku mutungo we agira uburenganzira kuri sugumwe ku kazi ubihereramo kugatunga nta muntu ugomba kuza kukubwira ngo ni kabi ntikameze nk'akiwanje nta muntu ufite uburenganzira busenyera umuturage inzu ngo ni ntoya ngo ntimeze nk'inini nk'iyanje nta muntu ufite uburenganzira busenyera mugenzi we igikoni cye ngo nuko kidateye umucyanga kitarimo amashanyarazi ngo atekera ku mashanyarazi ku mashiga ya kijyambere nka yiwe abantu ntibaresha kuva myaka na yindi ibyo biterwa n'igeno ryo witeka yageneye umuntu wari wese umukire n'umugufi buri muntu agira igeno ryo witeka yamugeneye ntabwo abakire n'abategetse bazashaka kugenera abakene gahundi zarizo zose hano mu Rwanda bashira gapira hasi ntabwo wabahitiramo kubasenyera amazu ngo bakizize ibiza ubasize musozi ubagize inyagasozi bari abantu ariko nyirango ntaba ari ku gasozi bari ku gasozi kuko hano babaye bagize ibibazo baburaho baba ho hirya hino nk'ubu rugero na urutoya basenyeye abantu ku gasozi ka Rusororo abaturage bari batuye ku gasozi ka Rusororo bajya kuhubaka ingoro ya FPL bazaho bagiye abari baturiye ku cyanya kiriya kinganda imasoro hari haturiwe cyane abaturage basenyewe aho bakimurwaho bazaho bajya bagiye abasenyewe ku muhima basenyewe ku muhima ariya ku muhima mu kiyovu cy'abakene bazaho bagiye nahandi nahandi babizi bate ejo barangiza bakabwira perezida Arda ngo hanze y'igihugu hari abanzi babarwanya ngo hanze y'igihugu cy'u Rwanda ngo hari abanyarwanda ngo impunzi ko hatari intambara mu Rwanda izo mpunzi zivuka gute tugiye toro za nyakivara ntitwasangayo impunzi z'abanyarwanda zari muri iyi leta zihungirayo kandi mu Rwanda nta ntambara ihari kandi atari nabo muri 94 ntibuzuyeyo babahunga iki aba bantu imikorere yabo imitegekere yabo niri gutuma impunzi ziyongera mu karere k'ibiyaga bigari bityo rero abatanga imfashanyo mu mahanga bahindura imbino nicyo cyanzanye umusaza ukurinze gukora umuti bareke kufata abanyarwanda babagiremo business yo kujya kubasabiraho imfashanyo bo babona izo mfashanyo bababesha ngo bagiye kuziha abagwiririwe n'ibiza kamere kumbe hari ikibyihishe inyuma n'inyuma y'umuntu habaye ikindi kiza kabirumvikana urumva inyuma y'umuntu habahihishe undi inyuma yo kujya gusabisha imfashanyo kwisabisha imfashanyo ngo batabare impunzi zaba izibiza zaba zihunga mu gihugu ziri mu mahanga mu karere k'ibiyaga bigari abo bose bagwa mu nyanja
bahunga bajya i Burayi bagwa mu butayu bajya mu mahanga bahunga bino bihugu bahunga bategetsi gito bakandamiza abaturage bahohotera abaturage babatsura bufuni buhoro nicyo cyatumye duhaguruka abayobozi nyabayobozi abanyapolitike beza batarya iminwa muri politike igitiyo tukite gitiyo n'ikiko tukakita ikiko ntabwo twitiranye ikiko ngo tukitiranye igitiyo ntabwo twakwitiranye ubuyobozi n'ubutegetsi kimwe cyitwa ubutegetsi ikindi cyitwa ubuyobozi ikindi cyitwa igitiyo ikindi cyitwa ikiko bityo rero twe tuzanye siyo kurasa ubuyobozi bushingiye ku Uwiteka ukuri kuganze umuco ushingira kukuri ugaruke ariko siyo tekinokorasi umuco gutekeneka abanyarwanda abanya East Africa abanyafrika bashira agapira hasa bategetse gito abakandamizaje abanyagitugu abashimutaje ibyihebe turaze tubishirire insimbura gifungo twe nta magereza tuzagira bazakora akazi k'insimbura gifungo kuva saa moya beba byakira neza no mu maraso yabo bazakora kuva saa moya bageze saa sita bajye bataha mu ngo zabo biteze imbere bagira indi mirimo yabateza imbere n'urugo n'ingo zabo n'imiryango yabo kandi bakoze n'imirimo y'igihugu birumvikana uko tuze gusigasira ingengo y'imari yashiriraga ku bafungwa none tuyubakemo imihanda amashuri n'amavuriro n'amasoko n'andi masoko y'ibikorwa remezo bya Repubulika y'u Rwanda nk'imihanda yo mu kirere cable cars n'imihanda ya gari ya moshi tuzane gari ya moshi twongerera ubukungu budakungurira abanyarwanda n'abanyirabyo hanyuma abanyarwanda bose bafate imigabane ku isoko ry'imari.